hari uwitwa Ngirinshuti Ezekiel uzwi muri social media nka Mpano y'Imana wafashwe akekwaho gusambanya ku gahato rape. Yes, mwongeye kuramuka mwe mwese mukurikiranye Buganza TV. Uyu munsi n'aho tubazaniye amakuru agiye atandukanye agiye ari vibe hano kuri social media zigiye zitandukanye. Amakuru atugezeraho rero nuko ku cyumweru aribwo bafunze umugabo bita Mpano y'Imana. Mpano y'Imana rero akaba ari umugabo wagiye akora ibintu bigiye bitandukanye by'ubutubuzi ngatubura amafaranga ngo afite impano zavuye kwa shitani ndetse n'ahandi yatandukanye ngo yemera ko Imana yamuhaye impano. Libre rero ikaba yamufashe iri kumuryoza ibyaha birimo gusambanya ku ngufu ndetse no gutubura yigize abigize nkana. Ibi rero bikaba bivugwa n'umuvugizi wa Libre akaba avuga yuko yafashwe ndetse ari gukurikiranwaho ibyaha. Akaba nisabira rero abantu yaba yaratuburiye bose ko batanga ikirego kugira ngo abashe gukurikiranwa byimbitse. Reka rero tubagezeho byinshi uyu mugabo yagiye akora njyewe munyemerere mbereke byinshi bigiye bitandukanye mwumve nibyo umuvugizi wa Libre avuga. Twaranzanye uzuko nageze mwisi wowe twarazanye ibyonje wowe wabimba uziko winji wawe ibyonje mu munsi umwe mubirya imyaka 5 none ukere gumvumvuraho ntagunzi uretse nkwereke uri kuyibona katube tuyisiza kanyombye kanyombye nikongere kagaruka iyi nikomeza ibinote nikongere kagarukemo kongere gahinduka kanyombye ongere ugafate kanyombye byano turabona ko simba mpinga sindi guhindura sindi no gupinga n'ibyo ndi gukora gutya uri kubibona mbo buretse gatoto kanyombye yo cyari gupinga uri buretse n'umugati se n'iki we kanyombye atwara bino bintu we mureka bitware nagera yo azababwiza ukuri ubwo nje ngiye kubyica byose ngiye kubifungura haza umugisha ubwo nibyanga kanyombye bije mana kanyombye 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 watwaye umugisha wawe nugera mu rugufungure kanyombye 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 naje kunyomoza kanyombye kanyombye akugira kugira ngo twara umugisha kanyombye twara umugisha kanyombye twara umugisha kanyombye wa kanyombye agenda nugera mu rugufungure nugera mu rugufungure icyo murabibonye surupapuro rumwe rwa rurimo uri kubireba kanyombye watwaye umugisha uracyari gupinga banyarwanda mwagiye muri kagupinga kanyombye yanze umugisha ku izuba rye w'ibihumbi 10 manange kanyombye vuga we dushaka umugisha w'Imana vuga umugisha w'Imana njewe ntago ndi bari amwirirwana ku mbuga nkoranyambaga fata gutyo fataho fatisha amaboko yawe yose vuga ati mbona umugisha ntugire ubwoba wowe vuga ati mbona umugisha reka ntiriwe nkora ibintu byinshi waragakoze wo gucya mbita menye biri buvye mu buretse turinde vuga ati mbona umugisha vuga ati mbona umugisha wasize mwangaza fata iyo ni ya 5 fata wasize mwangaza igihumbi fata fata wandugira ubwoba ntura inote z'igihumbi wasizemo reba hano fata fata hari ayandi arimo uri kureba buretse nge ntiriwe nkora ibintu byinshi uri gukareba hari ayandi arimo reba shyiraho ngaho none se ngiyewe ni gukwesa kora nkumbi iki igihumbi cya urenga s'amafaranga fata none se ibintu fata wowe turi kureba se wenda uri kwirinda we yafate yarire si mazima none se hari wone sikurutse cyakora imana yimura ibintu cyangwa ategeka ibi bikava bikajya mbwira none amvuga amafaranga mbura niba utayashaka urayashaka s'amafaranga vuga ati n'umugisha kandi ushakanye njye nyasubize n'umugisha ibyo hari ikintu kinini ngira ngo sibyo nago nangaye cyane ko masaha reka ufate kino gikapu cyawe kizemwe amadolari ibihumbi 100 oya wenda ugira ikibazo wenda ugira ikibazo gikapu cyanjye kireke ufate ikindi kintu kora kwa kakantu kora kwa kakantu kora kwa kakantu vuga ati nkeneye amavuta y'Imana imve mu bibi byose ndimo imve mu bibi byose ndimo mana yanjye atinye kuva mu bibi ugukora nka shitani imve mu bibi byose ndimo utinye kuvuga ngo uve mu bibi byose none urumva wagikuzimu nkwijyanira ikuzimu mana bahora bambekera mu gikuzimu kandi sinjye impano y'Imana ku isi ntago igirangira ntago igirangira ni umugisha impano y'Imana ibasabira byose niyo wafata nayo amafaranga se y'ikuzimu ariko ari amafaranga ndi wabaho kupfira ubusa se ukarinda ujya mu kuzimu nta nayo utunze
ahubwo asayi kuzima sate kuzakemera ijuru se utazaribona kamucuruza uzajya mu ijuru rebi isi yose irimo abacuruzwa murabona ibyo mwirwa mukora mwakiyanganya ubundi kwikuzima mwagezeho muri kurwana niki hago muri kurwa ye umva mabuje njewe njewe rero nakwakiriye umbwira ikibazo cyawe cyose ushaka njye ngikemure njewe nta kintu na kimwe ndatunze njewe bavuga ko umukire atiyemera njewe ndiyemera kuko ndi umukire ubukire bwa mbere ni ubuye inzimana nitwa mpano y'Imana Imana mpa umugisha yasizeho amavuta ikindi cya kabiri amafaranga ndayatunze ikindi cya gatatu amazu njya muko nshaka ama etage ndayafite ku murongo rukururana nta muntu wabundusha rukururana ushatse kuvuga ama etage cyangwa ibiki njye nshobora gukwereka ibintu bitanyanditseho wabyumvishe cyane iyo uhaye n'umuntu impano ahita kubwira ati dore inzu njye mfite abantu benshi bampaye impano nejo bundi wabonye umuntu wampaye impano waramba impano y'imodoka bamaze kuma impano y'imodoka bamaze kuma impano y'inka nibyiza imbaraga gukoresha muri ibi bintu ziva ubundi abantu bavuga ko imbaraga zishobora kuva kwa satani cyangwa ku mana ibyo nabyishobanuriye okay muri make ushatse kubwiza abantu kuraho imbaraga ziva sibyo bemera jewe nkubwiye ko imbaraga zange ziva ku mana wo kambwira ngo ziva kwa shitani urumva ndi tubihuza ibyiza nyenda kureka ukavuga ibyo ushaka cyangwa nashaka nkana kuyo sha turabazanya ye urumva nimo kubwira ko imbaraga zange arizo ku mana nizo ku mana ntago zihinduka hari nizo kwa shitani nizo kwa shitani biratandukanye wabyumvishe imana yaziguhaye nk'iki nk'umukozi jewe nageze ku isi mfite imyaka 2 ntangira kubona nkora ibintu ntazaho byavuye ari ibintu bimba mu maraso kugeza isaha ibyo nabyemejwe n'umusore mwakoranye twahuye yambwiye ko kiri n'umwana ngo ajye gukora ibintu ari abana bato bakikanga yego ni nk'ibiki wibuka wakora gukira umwana ku buryo abantu batangaraga ni byinshi nkira umwana nacaga igiti kurana nkagica kigahita kigwa nkongera nkagisubizaho umuntu wese nkamubwira ibintu bye kuva ku murongo kugeza apfuye ni muzuminga neza mwerekana inoti ya 5 dore ngiyi unufungura imitsingi muri kuyibona inoti ya 5 unufungura imitsingi inoti ya 5 ngiyi fungura imitsingi aya tuyashyiraneho oya we fungura imitsingi bapfundure imitsingi ufungura imitsingi amazina yawe yitwa nde fungura imitsingi urukureba amazina yawe yitwa nde ave mu impano y'Imana ave mu impano y'Imana ave mu impano y'Imana amazina yawe yitwa nde niwozanye inoti niwozanye inoti niwozanye inoti inoti yawe urayimbwira niwozanye inoti niwozanye inoti niwozanye inoti jewaisha umva se buretse gato wa mukobwa wazanye mitsingi naze hano yesu we wa mukobwa wazanye mitsingi fata inoti yose ushaka uyijyane mu kabara ushaka yitoreho itoreho izindi muzijyane mwebwe mwe mutunze mukora ibyanyu simazimasi simazimasi tangaza ugiye gukora ikindi gitangaza nako hano hari abantu benshi babifetse hano hari abantu benshi nushaka kuza kureba igitangaza azahagarara nawe zaniyo mitsingi umuntu ufite zaniyo mitsingi hano ni igikapu zaniyo mitsingi hano ni igikapu shiranga igikapu mitsingi ngiyi irapfundikiye uyizaniye irapfundikiye dore dusuke do mitsingi irapfundikiye dusuke do irapfundikiye arutari kure fungura fundura mitsingi ndafungura zana urufunguzo hano tuwa mukobwa naza fundura ino mitsingi iruhande rwawe agarara hari ruhande rwa madavano usozanye mitsingi namukobwa ni namwiza ni wo bishoboka uzanye mitsingi ni uzanye mitsingi ni wipfundura ni na wipfundura yego uzanye mitsingi suka hasi zani noti zani noti ngiyi zani noti yari yose umva cira undi uyizanye suka nawe wabikora nawe wabikora rekeraho fata ikiganza cyawe gishyirana Urebeshe kamera neza kufite ikibazo uzikunda bimeze oya buretse afite ikibazo pese mwana hari igihe umuntu akoresha ya 5 akazi ya cha kwijana unabonye hano handitse ubukire ubukire umuntu yabugera hasi ubukire ukuntu umuntu abugeraho bisaba kuba wizewe wowe nyiri ubwite ikindi cya kabiri bisaba kwitonda ugashishoza ikindi cya gatatu bisaba ko wizera iyo wizeye imana ubona byose ntabwo ari njye utanga ubukire
ahubwo nubaha Imana yansize mu isi yanandemye. Iyo wizera ibindi byose urabibona. Urizera tugufashe cyane rwose. Urizera? Fata inote ya bitanu uyirambike mu gikapu. Ushaka impano yangaye ko ntabizi. Impano ni wowe ubishaka. Ushaka byibura nka miliyoni 52. Miliyoni 52? Ugira ibanga? Achir. Asante sana. Zeruje uri bungurire ntuyigure mwa bimafaranga. Murayanga. Yashire ku ruhande. Kubera iki? Ntago nyonya ryaho. Sarongo yewe ntakindi akora ntakora. Ehe. Sarongo bira byo guhamagara inzuki urumvisha ubimubazaho. Ngiye mpamagara inzuki zize ku ihoteli. Y'inyenyeri 5 bagazeho. Wowe mfata inzuki nzishira kuri moto. Wowe ni kihene? Ni kihene uri kureba? Ni kinkoko uri kureba? Uzana yimubwira uti ibintu ukora biraciriritse cyane biri hasi y'ibyasara mu tuzonye no kuvuga na rimwe no gufungura imishumi y'inkwe tuzasanwa. Imodoka iramarira iki? Ehe. Ngewe nta modoka cyane. Ngo watubura amafaranga gute ukabura ni modoka ugendamo? Uragenda inkweto yarahengamye ufite iyihe mpano? Nta ni modoka waguze muri ya mpano ngo ibanze ikize wowe. Iyi mpano ufite. Hanyuma ujye gukiza abandi. Ari naho numvise wa umupasta Claude ayobishije akawodi yabanye anyita umusazi. Ahubwo wararwaye azaze muvure. Sarongo nzamukoreye igitangaza. Sarongo yambura imyenda b'umusazi agende gutya mu muhanda. Gusa iyo mpano y'Imana afite yagombye kubanza igafasha we. Mbere yuko ifasha abandi. Kuko nushobora kumwira ngo watubuye amafaranga uzanye utudolari dutatu tune. Ahubwo tuzana hariya umufuku umene hariya tureye ko amadolari kuko yatubutse. Hanyuma dufate na leta tuyibwire tuti hano hari impano y'Imana yafasha n'igihugu ikunganira banki yacu. Iki gikapu ndumva kirimo ibindi bintu mubikuremo byose mbuzurizemo amadolari. Meze neza amakuru yawe ni fresh kabisa ndakubona. Njyewe ikintu cya mbere unankunda gushima Imana gusa. Ehe yego ya Imana yo tugomba kwishima. Noneho gahunda yatumye nza kukureba. Nta kintu na kimwe wemereye kumbaza utaragura wayini. Wayini bayizane. Wayini mu kanya bayizane. Imana se ko yasubije nta kibazo. Nta kibazo. Sinakwaka amafaranga. Muzane wayini. Nagusaba. Muzane wayini. Njyewe nzoga gusa wayini. Ya. Nta nubwo ari inzoga ntiyambuza kudanura. Ubuse n'abapasiteri batanywa wayini badashobora gukora ibitangaza. Ya, barabikora. Njyewe nta mupasiteri ndabona mu Rwanda ukora ibitangaza. Ya, nta numwe. Ntawe ndabona. Biriya byose ni amakabya ngo. Barahari. Wabonekewe n'Imana ni. Barahari. Uretse impano y'Imana. Imana wayibonye? Impano y'Imana niyo yabonekewe Imana yonyine. Ntabwo ndi kubisobanukirwa neza. Kuraho kamera yawe babanze bazane wayini. Bazane wayini ntuye mu kiganiro na kibazo. Nta kibazo rwose. Babwire bazane wayini. Njyewe niyo naguhaye etaje uzampa wayini. Ariko ikibazo ni uko uri businde. Njye ntabwo nyasinda kuva nabaho. Urabeshe? Kuva navuka sinda. Ntabwo usanzwe ufite ikirahuri cya wine nimba kongera mu ndura sinda. Oya njye sinyasinda. Sinyasinda pe. So impamvu naje kugushaka uyu munsi ndakubwira mu kanya gatoya. Ariko abantu benshi barimo kuvuga ngo mpano y'Imana noneho uyu muntu yavuye hehe kwe. None se navuye hehe njye nakubwiye ko nageze ku isi mfite imyaka ibiri. Kigera ku isi mfite imyaka ibiri ubi yisaha. Mfite imyaka 30. Sinda nje kwitangaza makuru. Ngiye kumara indi 30 ndi kwitangaza makuru. Yeah. Ari njuhanganwa nabo. Ehe. Urumva wowe nagiye ngusobanura nuko umuntu ababwira ndi mwemere. Ngiye nageze ku isi mfite imyaka ibiri. Urumva abantu kugira ngo bemere biragorana. Munagenda yemera gato bikagera ahantu. Agato yamanika akavuga ngo noneho karabaye. Bagiti. Yeah. Ngiye nta kibazo mfite. Umva ko berwa bamvuga nabi ntacyo naba ntacyo mbungabanyaho nubahiriza kondisiyo zose igihugu cyacu kigendera ntamabwire nta kintu kibi njya n'iki wabyumvishe. Hari umugemo wanjye umwe witwa Sparks uramuzi? Inde Sparks w'umwarabu gutyo ukunda ntago muzi. Yarambwiye ngo nuhura n'amano y'Imana umubwire ngo yarampemukiye. Naramuhemukiye. Yarimbaga muri Fabri Squad buri gihe na buri kanya tugamo. Uzamubwire ngo wahemukiwe na shitani ntabwo ari njye waguhemukiye. Ngo uzi agasore yambwiye ngo mpano y'Imana twigeze kuvana i Nyamirambo. Anuma amafaranga njya kumuzana nimba ari 200 ingahe nimba ari 300. Umva ntunabimbwire izina rya Yesu. Uzamubwire ati warayobye uzadukazaze kuyobera ku bandi. Wamuteka mutwe we. Hari uwitwa Ngirinshuti Ezekiel. Uzwi muri social media nka mpano y'Imana. Wafashwe akekwaho gusambanya ku gahato. Rape.
uyu rero uyu uyu mpano y'Imana ni kwazwe muri social media ubundi ningira inshuti Ezekiel nawe imbuga nkoranyambaga ziramufata yerekana ngo kunda akora amafaranga bagafata audio bakagenda bakazeditinga barangiza bakaflodinga bagashyiraho nimero none abantu bakirwa bahamagara ngo barashaka ubukire ubwo ngubwo akavuga ati urashaka ubukire uzaze uzaze nguha amafaranga ariko uzaze witwaye witwaje ayo wifuza ko nzagukubira inshuro icumi inshuro zingahe ubwo rero hariho abagenda hari aho abanza agasambanya yangiza akabatwa n'aya amafaranga akababwira ko imbaraga afite zikuri kuzimu ibyo byose ni ibyamamazwa yatawe muri yombi ejo ku cyumweru njya mu itariki 27 akurikiye mu cyaha cyo gusambanya ku gahato ndetse no kwihisha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya ibyo ni ibyaha iperereza riracyakomeje yafungiye hano Kacyiru iperereza riracyakomeje ubwo ndakeka ko hari n'abantu benshi bashobora kuba yarashutse ni umwanya mwiza niba wumvise iki kiganiro ukaba warashutswe na mpano y'Imana akubwira ko zaguha amafaranga turagusabye ko wakwegera RIB ugatanga ikirego